Inyuma y'amakuru hamaze iminsi acicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ndetse natwe ubwacu twagiye tuyakomozaho mu bihe bitandukanye, ni amakuru agaruka ku basirikare ba South Africa cyangwa se ba SANDF babarizwa mu mutwe wa SADC boherejwe mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo baherutse gufatirwa ku rugamba abandi bishyikiriza M23. Ndetse mu makuru twagiye tubagezaho mu bihe bitandukanye twababwiye ko M23 ku meza y'ibiganiro yasabye ko South Africa ifata umwanzuro wa nyuma wo gukura abasirikare bayo bose ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bitaba ibyo rero M23 ikereka itangazamakuru abo basirikare ndetse ikaba yanabafunga kugeza igihe urwo rugamba ruzarwanirwa. Kuri ubu rero amakuru yagiye hanze ni menshi, ndetse na South Africa ubwayo yahisemo gusohora itangazo nyuma y'uko ibinyamakuru bitandukanye byari bikomeje kugenda bigaruka kuri aya makuru y'abo basirikare bafashwe mpiri, birimo n'ibyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. South Africa rero mu gusubiza igisirikare cyayo gisohoye itangazo ry'uburakari ku banyamakuru kivuga ko babeshye, ndetse ko ngo abasirikare bacyo bose bongeye kugenzurwa bagasanga bahari buzuye nta kibazo bafite. Ibyo kuvuga ko rero hari abasirikare, iki gisirikare kivuga ko ari babiri bacyo bafashwe, ngo byose ntabwo ngo byigeze bibaho. Tugiye kwa rero dukomoza ku bijyanye n'aya makuru muri inkuru yacu nongeye kuvuga ikaze ntibisanzwe. Ndanakwibutsa ko byoroshye cyane rwose gukomeza kubonera ku gihe amakuru menshi tugenda tukugezaho umunsi ku wundi. Nta kindi usabwa nuko ararebyeho hasi handitse subscribe, ubundi 5/5 ukajya ukomeza kubonera ku gihe inkuru zacu. Mbere gato rero yuko mbanza kugusomera iri tangazo, ndabanza nibutse ko ubundi hari amakuru yagiye hanze bivugwa ko hari abasirikare batandatu ba South Africa bafatiwe hafi ya Mugunga na abasirikare bafashwe mpiri n'umutwe twitwaje intwaro wa M23. Hanyuma y'ayo makuru harandi yagiye hanze bivugwa ko hari abasirikare bandi baba bayamanitse imbere y'umutwe witwaje intwaro wa M23 n'ubundi ba South Africa. Usibye rero kuba byaravuzwe na bimwe mu bitangazamakuru byaramaje Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bikongera kugarukwaho na benshi mu bakurikira hafi iyi ntambara iri kwera mu burasirazuba, ndibutsa ko aya makuru yaje kwemezwa n'ibindi bitangazamakuru binyuranye byo muri South Africa, byo byavugaga ko byahawe amakuru na bamwe mu basirikare bari ku rugamba b'icyo gihugu mu burasirazuba bw'igihugu. Si ibyo gusa, byanakomereje mu bitangazamakuru binyuranye byo mu burengerazuba bw'isi by'umwihariko ibyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nabyo byemeje iby'ayo makuru turimo kukugezaho. Nyuma y'uko rero Leta ya South Africa ikomeje kwakwa ibisobanuro ndetse no gusabwa ko abasirikare yohereje mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo basubizwa mu gihugu cyabo vuba na bwangu, na cyane ko hatangwaga impamvu z'uko abo basirikare babayeho nabi bakomeje kwicwa no gufatwa mpiri. Ntabwo ari ibyo gusabwa batavuga rumwe n'ubu butegetsi, bavugaga ko abasirikare babo batumva impamvu bakomeje gupfira mu rugamba, ndetse banabaza amasezerano iki gihugu cyaba cyaragiranye na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kuko ngo ibirimo gukorwa bihabanye n'ibya SADC. Igisirikare cya South Africa rero mu kanya gashize nacyo gisohoye itangazo cyo gihakana kivuye inyuma ibijyanye nayo makuru amaze iminsi mu bitangazamakuru. Usibye kuyahakana, cyo cyakomoje ku basirikare babiri mu gihe nyamara bavuzwe barenze uwo mubare. Cyagize kiti: iri ni itangazo rigenewe abanyamakuru dushyize hanze ku wa 3/5/2024. Turahakana twivuye inyuma ibijyanye n'abasirikare bacu babiri bivugwa ko bafatiwe mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'umutwe witwaje intwaro wa M23. Ati igisirikare cya SANDF cyongeye guhakana kivuye inyuma ibijyanye n'ibitekerezo ndetse n'amakuru amaze iminsi agaruka ku basirikare babiri b'igihugu cyacu bivugwa ko baba barafatiwe mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho bari barohirijwe mu butumwa bwa SADC muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri misiyo yizwi nka Sami DRC. Ati ibijyanye n'ayo makuru yuko abasirikare bacu babiri baba barishyikirije umutwe witwaje intwaro wa M23 ibikomeje gucicikana mu binyamakuru, ariko si byo kubera ko igisirikare cyacu kirogera guhamya neza ko abasirikare bose buzuye kandi nta kibazo bafite, nta n'umwe wigeze yishyikiriza uyu mutwe wa M23.
Ati rero birajyana cyane n'ibikomeje kugenda bitangazwa n'ibitangazamakuru bya Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ati kandi tuributsa ko atari ubwa mbere bino binyamakuru bikomeje kugenda bivuga amakuru y'ibihuha ku gisirikare cyacu cyoherejwe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu butumwa bwa SAMI DRC. Ati igisirikare cyacu rero kirongera guhumuriza abaturage ko ibyatangajwe byose byari ibihuha. Ati ikindi kandi turongera kubabwira amakuru meza ko nta kibazo na gito kiri ku basirikare bacu bari mu burasirazuba. Mu gusoza iri tangazo rero n'ubundi bati igisirikare cya South Africa kirongera kumenyesha abaturage n'amahanga ko abasirikare bose boherejwe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo nta kibazo bafite kandi umutekano wabo urarinzwe neza muri icyo gihugu. Nguko rero ibitekerezo rero nabyo ntabwo byabaye bike cyane urebye kubera ko iryo tangazo bakimara kurishyira hanze. Bamwe bahise baza ni n'abanyamakuru bakomeye cyane rwose bati ibi birababaje cyane kuba mukomeje kugenda musohora amatangazo nk'aya ngaya y'ibihuha. Ati birababaje kandi biteye agahinda ku basirikare bafashwe. Ati se kuki muvuze abasirikare babiri kandi mu by'ukuri ari abasirikare batandatu. Ati rero ikizaba kibabaje ni igihe none tuzaba turi kuberekana n'ubundi mu gihe ibijyanye n'ibiganiro hagati yanyu na M23 bizaba bitagikunze. Ati nkanjye ubwanjye nzizanira amafoto y'abo basirikare hano. Ati rero nimuhagarike gukina iyo mikino ku baturage banyu mukina n'amarangamutima yabo. Ati ndabibaza ati cyangwa se ndatekereza ati kizaba cyangwa se uko abasirikare bafashwe bari busome iri tangazo mwashyize hanze bari bwiyumve n'icyo bari bubasabe. Ni ibitekerezo byinshi ariko bose barahuriza ku kuba n'ubundi aba basirikare mu gihe cyose aba basirikare bazaba berekanwe kuko wenda ibijyanye n'amasezerano cyangwa se ibiganiro bazagirana bizaba bitagikunze icyo South Africa izabwira abaturage bayo. Handi mu bitekerezo bo bakomeje kugenda bagarura amajwi na amafoto agaragaza izo nkuru zivuga ko abasirikare batandatu bafashwe abandi 600 bakaba barasabye kwisubirira muri South Africa. Nibijyanye n'amakuru natwe we ubwacu tumaze iminsi tugenda tukugezaho. Ngibyo rero ibirimo uguturuka muri Afrika y'Epfo n'ubwoba n'amatangazo bakomeje kugenda bashyira hanze nyuma yuko rero mu burasirazuba urugamba rutigeze rubahira habe na gato. Barishwe, bafashwe mpiri, abandi babayeho nabi ku buryo rero byageze naho bifuza kuba bakisubirira iwabo. Abagera kuri 600 banditse babisaba. Ni amakuru tugomba gukomeza gukurikiranira hafi kandi tukabagerezaho kugiye nk'ibisanzwe rero. Nawe icyo usabwa ni ukureba hasi handitse subscribe.